twara hanga uyu munsi kugira ngo twifatanye n'abanyarwanda batuye hano Charleroi mu kwibuka abacu bazize genocide ya 1994 yakorewe abatutsi mu Rwanda. Iki gikorwa twagikoranye n'ubuyobozi bwa Charleroi aho twese nyuma yo gushyira indabyo ku rwibutso aho bwagenewe twaje kwi hano muri Hotel de Ville aho twahuriye twese hanyuma akaba hari za discours zakorewe ari ku rwego rwa ibuka ari ku rwego rw'ubuyobozi bwa Charleroi ari ku rwego rwa ambasade mu ijambo nagejeje ku Banyarwanda n'abandi bari ba hano b'abazungu babiligi nabibukije yuko genocide yakorewe abatutsi ari genocide yo mu kijana cya 2021 yashegeshe isi yose cyane cyane Abanyarwanda. Byari ngombwa rero gushimira abaje kwifatanya natwe cyane cyane ubuyobozi bwa Charleroi wabaje kwifatanya natwe kugira ngo tubyibuke kuko ni ikintu bamaze kugira umuco wo gufatanya natwe kugira ngo twibuke genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Icyo nashimangiye cyane cyane ni igikorwa cyabaye ndagira ngo hashize ibyumweru bibiri aho abantu baje kwifatanya na bamwe ngo kwibuka genocide yakorewe abatutsi hano Charleroi kandi mu buryo budasobanutse ari abantu ubundi bahakana genocide ariko bifatanyije n'abandi Banyarwanda bigatera ikibazo mu myumvire cyangwa ibyo abantu bashobora kumva tumenyereye gukora kuri icyo gikorwa nabwo twandikiye ubuyobozi bwa Charleroi tubabwira ko ibyo bintu tutabishyigikiye bagombye gufata des mesures kugira ngo byo kuzongera kubaho ariko nanone ngashimira ubuyobozi kuba muri ibyo byose butandukanya abakora neza cyangwa abubahiriza amategeko ari natwe kuko n'ubundi kuva igihe kuva muri 2017 iki gikorwa cyorganizwa na ambasade n'ubuyobozi bwa Charleroi kuba amakimbirane yari hagati y'Abanyarwanda bari batuye hano Charleroi ariko nyuma yaho hari ukuntu babiciye inyuma baza kubikora babeshya ubuyobozi biraba nabibutsaga rero yuko hari abantu bajino bakagira amahirwe bakabona nationalité ariko nanone bagashaka gushora igihugu nk'ububirigi mu makimbirane cyangwa mu ubuyobozi bubi bwabageza ku byabaye no mu Rwanda. Nkashishikariza Abanyarwanda rero kuba maso bagacungana n'ibyo bintu ariko mbizeza nanone yuko ibyo bintu byabaye mu 1994 bitazongera kuba ahubwo bareba imbere bakurikira amakuru y'i Rwanda mbwira n'abanyamahanga yuko muri ibyo bintu twaciyemo twabivanye mu isomo ryo kwiyubaka tutagomba gutegereza yuko imbaraga zituruka hanze. Mbagezaho n'ibikorwa biri imbere chogom mbageza n'izi n'ibindi bikorwa n'ukuntu u Rwanda rwarwanye ruvana abantu miliyoni mu bukene duha amashuri abantu bose yubaka ibitaro byubaka ibintu bikorwa by'ibanze byose ari kugira ngo Abanyarwanda bongere bigirire icyizere ku buryo bashobora nabo gukora biyubaka kandi bubaka igihugu cyabo. Mu magambo make ni ibyo nabagejejeho ariko mbizeze ko ibintu byabaye mu 1994 bitazongera kuko ni intego ubuyobozi bwacu bwihaye kandi babwira yuko ni ikibazo cya timing n'aba ngaba batwihishemo bataragezwa imbere y'inkiko bizageraho bose bakaca imbere y'inziko y'inkiko bakabibazwa hagati aho ngaho turakora twubaka igihugu cyawe ntabwo byatesha umwanya kuko tuziko n'ubundi baba bafite n'abandi babafasha
ariko tuzi uko ukuri kunyura muziko ntabwo gushya afite nkuko rimaze kubikubwira nuko nabibwiye n'abantu baranga muri commemoration mbibutsa iby'igihugu bimaze kugeraho nibiri imbere n'uburyo twebwe tugomba kwiyubaka twubaka igihugu kandi natwe twiyubaka itwo tuntu twamacakubiri abanyarwanda bahungiye ino ngo ni bajambo cyangwa ni ba opposant ntabwo twabitindaho cyane kuko icy'ingenzi ni ukubaka igihugu cyacu kandi gahunda irahari ibyo tuzageraho byonyine bizivugira ntabwo bizaba ngombwa kutwongera guterana amagambo nabo bizanahoraho kuko turi mu gihe cya mu bihugu ngo nibitanga ni demokarasi ntabwo wabuza kuvuga ariko ibyo twe dukora birivugira byonyine ni ukwibuka twiyubaka.